Sha mwana we, oroshya ibibazo, nta ntumbi nkeneye muri iyi nzu. Umusatsi we si ubu nta mbaraga zirimo. Ceceka, nta ruvugiro ufite hano. Eh. Ziba. Manzi. We. Wibuke ko iyo ari umwana wanjye. Umva nkubwire, ese nyoko wirirwa kuvuga ko ndi umugore udashobotse w'imburamukora rehera? Ntabwo cyamenye, yakimenye icyiza cyo kubwa n'umuruho. Ariko se ko mbona nta n'inkovu waramusigiye, nibura mbona nagiye gukindagaza. Hari igihe mbyuka mu gitondo natekereza ibintu nyina yankoreraga, nimba mba numva namuzinga nkamushyira nko mu ndobo ngapfundikira. Ko nyina nawe yari isasu. Ubwo rero kiriya cyana nutagitsikamiza, ugitsindagire cyane kimere nk'ikicucu cyangwa kigira ikidebire, nacyo cyakwigaranzura, ntawamenya cyagutera kudeta. Ahubwo si iminsi uzamara wazamumfashije. Ubundi Manzi, wumva ute? Wumva ute? Wagiye umbabara ukagabanya ubucucu ugira muri wowe, kandi umaze kurengera. Yanyihanganye aho yamennye mu isura. Manzi, sohoka. Manzi, urananiye. Uzati mbavuga numva atari hano, ntabwo njya nywa amata yamennyeho. Nywa aya mazi wambe sinzi. Ako, nywa amazi. Nywa. Bro, ambabariye man, ambabariye man. Uzi n'ikindi, icyo cyumweru Bro, ambabariye man. Icyo cyumweru kimwe uvuze, ugenda ugisabe mama wawe mwirinde. Umva nkubwire Manzi, nubwo nguhaye kare mu nzu wanjye, ntabwo uri umwana wawe, nta nubwo uri umwana wanjye kandi, sibyo? Icara hariya.